Reka nanone munyemerere mbahe ikaze abadukunda n'abadukurikira mwese mbahe ikaze mbifurize amagara mazima byo mukora byose Imana ibishyiremo ikiganza cyayo nkwibutse ko inshuti magara nifite akuka igushyingura utayitumyeho ngo uyihe amabwiriza jya wiga kubanira neza abandi ijuru rizaguhemba cyane ko baca umugani bagira bati uwima umuto aba yimye umukungu. Ntukarye amanwa aho wakavuze ariko kandi ntugate n'umwanya aho utakavuze bagaca umugani bagira bati burya kubungana umunyu biwuhindura ivu. Ngira ngo urabizi ubutunzi bw'isi bwo buyoyoka nk'igicu, ni byiza ko aho kwirata ibyo wagezeho uzajya wirata abakene wakuye mu bukene. Bahe ikaze kandi mbashimire mwese mudukunda mukaba munadukurikira, nongere nguhe ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, aho kurya aho kunywa amata ndetse bivanze n'isukari burya warya inyama. Aho niho tugiye gushingira ikigisho cyacu cyangwa se inama ku buzima y'uyu munsi. Ndabakunda kandi nkanabashimira cyane, by'umwihariko wowe wakoze subscribe kugira ngo inkuru zose n'ibiganiro dutegura hano bijye bikugeraho neza. Imana ishimwe cyane. Abantu benshi bakunda amata ariko nanone bakayakunda akenshi bashyizemo isukari. Ibi rero nibyo ngiye kukubwira ko ari bibi cyane, ari umwanzi ukomeye w'ubuzima bwanjye nawe. Abantu benshi nk'uko nabikubwiye usanga bashaka ko amata bayashyiramo isukari, bakavuga bati yewe ntabwo nabasha nyamira, bakayagereranya n'ibindi, aho avuga ati ameze nk'amashereka. Simbizi nimba wenda abantu bakuru bashobora kumva uburyohe bw'amata bakabugereranya n'amashereka, ariko niyo mvugo. Ubundi bakavuga ati ngewe ntashyizemo agasukari ntabwo yarenga umuhogo. Nanone bakavuga bati ni ukuyongerera ubwiza cyangwa se uburyohe, n'uburyohe no gutuma ibara ryongera rigahinduka, ariko burya amata nyine ahora ari amata. Kandi impamvu bari buze kutubwira ko gufata amata ukabivanga n'isukari atari byiza, nutega amatwi ikiganiro uraza kubyumva. Amata n'isukari rero burya ngo ntabwo ari meza, ndaza kukubwira icyo bitera n'icyo byica, ndetse bikaba bihitana abatari bake kuri iyi si dutuye na hano iwacu mu Rwanda. Amata n'isukari icyarimwe byangiza imikaya ndetse n'imbaraga z'umubiri. Ni ukuvuga ngo burya iyo ufashe amata n'isukari ukabishyira mu mubiri wawe byangiza imbaraga z'umubiri ndetse bikangiza n'imikaya. Hanyuma amata n'isukari iyo bivanze nanone kandi ukabikoresha kenshi, noneho akarusho ngo bigira gute, bibuza igogora ry'umubiri no kugira ngo umubiri wumve wizihiwe. Burya ntabwo umuntu wasekeje cyangwa se umuntu wakoreshereje ibirori mu buryo runaka ari we wizihirwa gusa, n'umubiri uranezerwa cyane iyo uwuhaye ibyiza byo gufata amafunguro nyine afutse ameze neza. Burya n'umubiri nawo umererwa neza. Iyo wafashe amata ugafata n'isukari ukabivanga, bitakariza umubiri ubudahangarwa, maze umubiri wawe ugahora ucika intege bya hato na hato. Mu by'ukuri bakubwira ko amata akomoka ku nka kandi abantu benshi bakayakunda, ariko inka nazo zigira ibibazo kimwe n'abantu. Inka barakubwira ngo mu gitondo ishobora kuba ari nzima, ku mugoroba inka igapfa. Bivuze ngo amata wakamye ku mugoroba burya nayo yamaze kugira gute, yari yanduye, kuko iyo nka ntabwo ipfuye gupfa gutyo gusa, ahubwo yayigize gute, yari irwaye. Bakakubwira ko noneho rero isukari yo iba yamaze kugira gute, burya isukari yanyuze mu nganda, atari ya sukari naturelle dukura mu bindi byaremwe.
burya ngo ni mbi cyane ku buzima bw'umuntu. niyo mpamvu ku mudiyabete we rwose yihutisha urupfu rwe kurusha. Inka rero zigira ibibazo byinshi, noneho mu gihe inka za kino gihe zisigaye zibaho mu buryo nanone bw'iterambere, icyo nacyo mu cyumve. Bisobanuye ngo uwabitubwiye muri kino gitabo inama ku byo kurya ndetse n'imirire, atugira inama yo kudakoresha isukari n'amata. Hari ibindi byinshi dushobora kubonamo isukari, hari ibindi buryo dushobora guteka amata tukayakoresha yonyine tutongeye mu isukari, kuko ngo kubivanga bikora uburozi bukomeye. Nari ndo nkubwira rero ko inka nimba mu gitondo wabashije gukama amata, ariko yagira nimugoroba ukabona irazahaye ndetse ikagwa mu rupfu, ngo burya bisobanuye ko ari inyama zayo ndetse n'amata ariyo turiho tuvugaho wayavanze n'isukari, ngo ukora uburozi kabuhariwe ku mpagarike y'umubiri wawe wose. Isukari n'amata byangiza urwagashya by'umwihariko ndetse n'umubiri muri rusange, aho uza gusanga umuntu yacitse intege ntamenye ngo se byatewe n'iki, akavuga ati ko nta kintu kibi nafashe, ko nanyoye amata y'inka nkashyiramo isukari, ariko nkaba numva umubiri wanjye utameze neza. Isukari yangiza rero urwagashya iyo wamaze kuyivanga n'amata, kandi abantu benshi ngira ngo koko mu by'ukuri barabikunze. Ubundi tugirwa inama yo kunywa amata twayatetse, ariko kandi tukareba n'ubuziranenge bwayo. Ikindi noneho tukanareba ngo ese inka nta burwayi yaba ifite. Murabizi hano mu Rwanda hari nubwo bajya bagira batya ukabona bahagaritse ibikomoka ku nka, ubwo amata ndetse n'inyama, ngira ngo mujya mubibona. Ndetse abantu benshi bagirwa inama yo gukoresha isukari iri mu rugero, isukari nke, ariko akarusho k'isukari nziza ni isukari ituruka mu bisheke n'ibindi biba bifite isukari. Hanyuma rero bivuze ngo isukari nayo ni ikibazo, noneho ubyumva bamaze kubivanga n'amata, amata nayo yagize ikibazo. Ibi rero bihitana abantu benshi ku rugero rwa 85%, nyamara abantu benshi bakaba batabizi. Isukari igabanya imikorere n'imbaraga z'umubiri ku rugero rwa 75%. Isukari n'amata iyo wamaze kubivanga kuri uru rwego bigabanya imbaraga z'umubiri kuri urwo rugero tumaze kubabwira haruguru. Isukari ituma ubwonko bukora nabi, ariko iyo wamaze noneho kongera kuyivanga n'amata, ubwonko burazahara, intekerezo zawe zikagabanyuka ku rugero ruri hejuru. Isukari n'amata bitera ingorane cyangwa se bitera igifu kumererwa nabi, igogora ry'igifu rikamererwa nabi cyane. Jya mu gitabo inama ku mirire n'ibyo kurya, ujye kuri paji ya 383 nawe ubyisomere kandi ubyumve. Reka mbashimire, mbibutse ko ibiganiro byacu arakagaruka, ariko inama ku buzima burya ni ngombwa. Abanyarwanda baca umugani bagira bati kwirinda biruta kwivuza. Iyo rero utirinze, ibinini cyangwa se imiti izaguhindukira ibyo kurya. Sharing iki kiganiro kigere kuri benshi, kigere ku nshuti zawe, kigere kuri famiye, abantu bose bamererwe neza. Ndabashimiye kandi mbifurije amagara mazima. Nitwa MC Misango, ibiganiro byacu nakagaruka, ndabakunda cyane.